Ese koko wowe nkuko wari wabonye afishe MC yarindi MC yabanje kuba Anita official kuko DJ ari philpeter ariko biza kwicurika philpeter birangira ari nawe wabaye MC yego kuko witwa philpeter za yagiye kuri stage atunguranye nta muntu wamwintroducinze kandi umenye ko philpeter yaje nk'umu DJ nago yaje nk'umu MC yarangiza akajya guhakazi philpeter amazi kwivugira ubwe mu kanwa ke ngo we ngo ntaguri inshuti yanjye urakoze cyane ari uhakazi atagitoba ahubwo philpeter ngena na muhaye congratulation oya yitwaye neza oya nukuri nibuke yuko witwa Anita pendo nari mibereye wakuwe ku rubyiniro kugahinda kenshi cyane Ese koko wowe nkuko wari wabonye afishe MC yarindi MC yabanje kuba Anita official kuko DJ ari philpeter ariko biza kwicurika philpeter birangira ari nawe wabaye MC ariko utaranzika wibuka ikiganiro nakozanga turi kumwe nkubwira ngo namaze kumenya makuru ya white party biza urambwira ngo azakora mbere nawe urekura imiriro kuko ni nabyo byabaye ariko naye nani naragize iyo dute even before Bro, yego. Uwitwa Anita Pendo witanze ku buryo bwagaragariye buri muntu wese. Abantu twese twarabibonye ibintu yakoze Anita Pendo. Yashyuhije abantu kuko ku rubyiniro habanje witwa Zewu. Amaze guperforminga Anita Pendo mu rwego rwo kugira ngo stage idakomeza gupfubangana kubera ko abahanzi bari babuze. Abwira Zewu atehereza abantu freestyle. Abantu barakubita freestyle arabahereza. Kumunata wa nyuma Anita bona yuko abantu kuba biciye muri sare batangiye kugenda bakora udutsi ku hanze hanze abona biri guteza ikibazo akora saga y'abantu ngo bagomba kumubaza icyo ashaka hahise azamuka witwa Kamaro n'abandi bagenda bazi yego twarabibonye urabyumva kugira urebe ukuntu ibintu bigenda gutyo ngemba ndi kumba ndi ntase yego hita nigira kuri bingaro aho byeri zari ziri gutangira nkinase ndagenda nitereka magacupa yego nibyinira nkurikirane tape par tape ndi gusenga imana ku mutima mvuga ati imana umbabarire yagabo nabantu yego njye njya kuri stage kwibereye muri noheri nkibisanzwe murakoze cyane turi muri noheri nabantu bari kunde bikikiganira ibyo byose no bari kunywa kanu yego nutakabonye narye sho yihangane rwose yihangane urumva Nje kuzamuka kuri stage baramamagaye. Ndavuga Ndavuga uko kisaba kanyene nsuza abantu kuko n'umundi nicyo kintu bari bamamagariye. Nje natsuza abantu ndababwira ngo ndaba yarambajije ngo gira ikintu ubwira abantu. Na kindi kintu nari kuvuga Dev nagombaga kubwira abantu ko mbakunda kugera ndebe ko nabo banyikiriza. Mu nyikirizo yabo imubwi ivuga ngo bwira Anita ngo icara wige. Yego. Itanahise mu Anita narambwiye ngo Anita Icara wige itamva ku rubyiniriro ndigendera ngezemo hagati ndavuga ese koko ibintu nkoze birahagije n'abantu mbonye banyeretse urukundo bangana gutya ese nipanga kazi ndavuga ati ntaga ari byo natumiwemo yego urukundo abantu bankunda aba event organizer babibonye ndetse nabari baraho babibonye ko abanyarwanda bamfite inyota yo kumbona ku rubyiniriro nimba magera nk'abasuhuza ubwabo bakumva ko nahava ibyishimo ndabibapangiye nagira inama umukire wese ufite amasho wumva yuko afite ibyo agiye guhindura mu muziki banamike nze nkuri ibyananiye abantu nashatse kwipanga kazi devu ku rwego kugira ngo ngiyewe nemere simbone n'icyo giceri cy'atanu Mamagara umuji wanje wo mu DJ wanje. Muhamagare mubwira ati bro ngwino hano Didiman. Rekuri miriro. DJ Didiman. Aze nashatse kumuhamagara nashatse kwipanga kazi ngo Didiman ngiye mutegere. Aze kuri show ya yago. Ya yago. Philpeter gahita. Buretse gato yararise. Ndi kukubwira igihe yase cyaragaragaye. Igihe yase cyaragaragaye. Ese nashatse kwipanga kazi ari uko byagenze gute. Yashatse kuretse amaze no kuhagera atinze n'indirimba kinye za kirika kajya yirukanka wagira ngo intozi ziri kumurya urakoze cyane
cyakoze kinyarugengeraza kugendwa n'abayizi amasaha yagerebyo ibyo byose nashatse kwipanga akazi urabyumva je nashatse kwipanga akazi kubera amagambo numvaga y'abantu bari bari hanze abanyamakuru bavuga ati yago yahombye yahombye ndavuga ati akugira umuvandimwe bize kugenda gutya tuziranye ndemera n'injubunga ariko nipanga akazi stage itenye satura bajye kuza basanga akazi nagakoze mugiye nari impavuye nyikigera mw'imbere nasanze abantu biyongereye aho ntago hasobanuye neza kuko ne interview yaciye kuri 3D yaciye kuri The Choice uri kubwira abantu ngo muve mu biganiro tujye muri show abantu nimwinjire sinchaka ko mu flop iki gitaramo buretse gatoya ibyo bintu icyo gihe ngewe nyimara kugera aho hanze nyimara kugeramo imbere nahise mvuga tereka njye guciki amazimwe udukundi tw'abantu bari baraho nakoze umukwabu ngira nabwiye kamera tifata iki mikoro cyawe tuzenguruka tubwira abantu binjire nidushaka tube turi abantu batanu cyangwa turi abantu 10 ariko turebe igitaramo cyayago tuzenguruka kancigari yose tubwira abantu tarakurikiye yari mikoro nini ya saxophone mbabwira ati mwinjire muze muve mu matiku muve mu bitsi muze tujye kwenjoyinga igitaramo ubundi mwebwe mwaje mu kiriyo ngenda mbabesha uburyo ngiye kwipanga akazi mbabwira ati mwinjire muze mu ndebe ngiye kubaririmbira nagiye gushiduka mbona bose benjiye ngoma mu mashyi na minota ishize nibwo nakubitanye na Anita pendo kwishaza rya danje asohoka arakaye urabaza abagore ukuntu barakara yasohokanye umuhari mu gusohokana umuhari mbona umu DJ bari bazanye atangiye gushyiramo umuziki kamara agenda aca mu bantu n'iki saxophone abwira abantu ati muhaguruke muhaguruke sinyene kuvuga byinshi sindi busobanura igitaramo cyose amapya yagiye habera n'ibiki n'ibiki ndagira ngo twinjire kuce yagwe yakoreye abantu ku bya krisizi twinjire ku bya double j na kiriku philpeter abakoreye nyinjiza mu mwandiko neza twagiye igitaramo cyakomeje kugenda kizamuka wana kigenda neza gusa abahanzi baje gushyigikira yago kabona bari guhabwa iminota mike myiza kuko igitaramo n'ubundi cyari cya yago stage ya mbere baraje arayikubise mu myambaro myiza cyane aza kwisozanya n'uwitwa ni wanene yola yola nyogoye baca impaka zamura mama yake ku rubyiniro ahetse umwana hariya kumwe abayifana ngacu mugarisa niyo abayihamagara yikiriza ariko ni sawa cyane stage bayikubita neza haza nabandi bahanzi bagenda banyuranamo kini gitendo cyaje gutungura abantu ubwo yahamagaraga ababyeyi be kuri stage papa na mama biza kugaragara ku mpano ikomeye y'urukundo akunda his excellency amutegurira ifoto portrait nini cyane nziza ndetse biza kurangira anahishuye muri interview ya nyuma y'igitaramo yuko papa we yiganye na muzehe his excellency mu ishuri rimwe rya Ntare school aza kugasurinyaho mu mwandiko twinjire kuko nibyo naringira ngo tubanze turangizanye n'ibya stage n'ibyatambutse uragenda ushyiraho agakeregeshwa ariko kese zabaye krisizi kuko na junior yaje kumusubiza muri interview yare kuriye muri convention mu bukwe bwa The Ben asubiza yago yago nawe aravuga ngo ibi bintu ntabyo ngo krisizi yashatse kwica igitaramo abivuga mu magambo ye kandi uziko afite hashtag ivuga ngo bombo clatina de untamo undaburiza mutamo nange yeah, ngo ntagiheza ubwo twinjire uhere kuri krisizi na yago uze gusoreza kuri philpeter abantu benshi bagiye bamwifatira ku gahanga ubwo wantasiwe na yaye makuru fi ikintu kitagaragaye neza mu gitaramo management team ntabwo yabyitwayemo neza cyane hari uburyo ibintu bitari byari biri desordukuntu yago ntago yarahari sinzi nimba nabantu yari yapanze yuko bamutegurira ama stage nibiki nibintu byari bifite zagara yego kuko witwa philpeter za yagiye kuri stage atunguranye nta muntu wamwintroducinze kandi umenye ko philpeter yaje nk'umu DJ ntago yaje nk'umu MC yaje nk'umuhanzi nimba wari uri muri show yaje buretse gatoya buretse gatoya kuri post yego post yari kuri post yari DJ Musarinde Aranita Anita waramubonye abonya kandira kanyenyeri umugarati ibyo byarangiye management team nge nk'umutasi
ntago byagaragaye neza narabyiboneye n'amaso yanjye kuko kukijyanye n'abahanzi bose bari bafite zagara ibyo bintu twari turi kubyirebera nari nicaranye na Dani yego Dani nanone ambwira ati ibi bintu byayo guko ari byiza yabonye n'abantu management yiwe imeze gute abakoordinator bimeze bite ibyo bintu kuko witwa Joshua Kigali protocol witwa Joshua Kigali protocol niwe wari uyoboye ibyo bintu ntago muzi si cy'managing ashoboye buretse gato uwitwa Bushari ubona ko wagiye kuri stage agatuma abantu bajya muri mood yego Bushari wakoze performance nziza abantu barahaguruka induru ziravuga dutangira kubona ibintu bigiye mu mujyo impindo uwitwa Kigali protocol ari bwaje urabiza siga managing Bushari Joshua yego ibintu byagiye ku murongo Joshua ari uko ageze kandi Bushari yakubise mu bambere rwose Joshua ikintu mugayira cyambere Joshua ese Joshua nimba ari warushinzwe ibyo bintu byo ku managing abasani n'ibiki yacererwe kuza kubera iki ni wari ubishinzwe yara akimara kuhagera nyuma yuko ibyo bintu byose byari byapfifikanye n'ibiki yaje itategura stage y'umuhungu we Bushari induru ziravuga haza mugereye ahagereye akaza gakora neza ariko hari ibyabanje kugira ute gupfapfana ari wari ubishinzwe bigaragara yuko umugani wa yago ntabwo twishyuye aba bantu ntabwo yari yabishyuye yari yabasabye ubufasha byari ugupfundikanya ariko yago mu maso bigaragara ibintu byo byagenze neza yego ningaruka kuwitwa Crisisi Crisisi na Junior bakinye kimeni yago abakora operation nkabona ngonwe buretse gato atari kimeni bamukinyo niki ibintu baganiriye mbere yigihe bagapanga yuko bagomba gukorana barabyumvikana nikijyanye n'amafaranga yago yarababwiye ati nta mafaranga mfite muzamfasha ni muzamfasha yego barabyemera ese Crisisi ni umustari ku rwego rwo kwemera kuba yajya kuri afishe nahaze ibyo bintu bitabanje kugaragara atabanje kurekura ngo video za mama z'amatariki atari afishe ntago yagiyeho ese nimba management yiwe itarifuzaga karirimba mu gitaramo cyayo ngo cyangwa bakeneye amafaranga kuki Junior atabwiye yago nkeneye umufungu uyu n'uyu mbere yuko nshyira kuri afishe umuhungu wanjye afite igitaramo hazaba afite akazi kenshi umvaye ibyo bintu babisubiye ubwo sura biyobeje ubundi ntago bari babafunze simana yakinze akaboko basikamye mu majyaruguru n'iki ngo ni impapuro z'imimbano ngo za ordona ntiwabyumvise ibintu n'urubanza n'iki simana yakinze akabira ni ibintu byaba bro ni ibintu byaba isoye tugo bro ibyo ni bimwe mu bintu bitagaragariye neza abantu bari biteze kiriya gitaramo batabonye mu witwa Crisisi abantu babyibazaho baravuga ese izi ni iyihe mpamvu atagaragaye umuhanzi wo mu Bugande yago yari yatumiye we wisobanuye avuga yuko indege yamusize Erikson utaragaragaye mu gitaramo ariko nkibaza ngo Dave uri umukada reka nkubaze ikibazo kimwe ukinsubize ese koko bro Crisisi biriya bintu yakoze byo kuvuga ngo igitaramo kizaba ku itariki 26 ari umu professional yaribeshye cyangwa niyibeshye ni ibintu bibiri nkubajije ntago yibeshye wakibeshye rekuri miriro ndakubwiza ukuri ko atibeshye ni ibintu byabo ni ibintu bakora rya zina kubera afite public imukurikirana azi impact byagira bari baramaze kwinjira mu gakundi ko kugira ngo bangize igitaramo cya yago yaraturitse araza arabivuga suko yago n'umuze wo guceceka ibiganiro ntiyari yarabiretse ese ntago DJ Brian ari muri genge imwe na Junior ntago bagendanaga muri Rock Entertainment na mbere n'ubundi Junior atarayihinebe ntubyibuka n'abantu bakubwiraga wantasiwe ntago ibi bintu byabatunguye ndetse n'ikimenyimenyi no kuza Junior yavuga muri interview ngo barabikosoye ngo murebe video ngo nayishyize ku mbuga zanjye mwarabikosoye Crisisi abura gute kuza arangije abeshya ikinyoma kitabaho uziko biriya bintu biza n'umukoshi bro ni nko kuvuga ngo igicuri cyaramfashe ngo cyangwa umutima yararwaye ku itariki 26 asima Crisisi
umuntu ubyina kuri ugira gutuhogoza kuri uzamurijwe ari kuye munda ngo asima ngo nago yahumekaga neza asimya imara krize amasabiri gusaba ucya yakize abarwembe yimatatura kubwira ngo aribyo nagarutseho mu kiganiro nkubwira ngo yago yakoze ikosa ryo kudatumira sky2 na papa cyangwa mu gitaramo cyitwe twari kugenda tukanashinga imitwe ubwo nyine bo yajyanyeho baramukunda byaragaragaye yarangiza akajya guha akazi philpeter amaze kwivugira ubwe mu kanwa ke ngo we ngo ntaguri inshuti yanjye urakoze cyane akaba ari uha akazi atagitobana ahubwo philpeter ngenda namuhaye congratulation oya yitwaye neza oya nukuri ntarasaba yagitobanze cyane oya si cyane ariko nabwo ako nanone ntago yagitobanze ese niyacurangiye yago nukuri haragerageje niyacurangiye yago se ngereka nkubwire symphony band ni wayibo yeah we chakoze yago nawe umenye harahana ya akaza agaferesita ngo kamaro inasi yanjye bakoranye babanye mbisobanura idonido mvuga impamvu mutakoranye ari utwo tubifa ariko duto urenzaho urenzaho niwanga kugumura abantu ako bro reka nkubaze urabona icyo kintu cyari kumbabaza nawe ikiganiro nakoze kuri the chess mbere yuko ibyo biba ba Mustafa Kido abanyamakuru nka miliyoni nabo kugiye baraho ngaho bari kureba narababwiye ati sinaje muri interview nje naje kurya show ufite nyungu tabose ndababwiye ati nge nababwiye gute sinaje muri interview naje kurya show nabiriyeho ndagenda nigaramira ahantu nwa byeri ndabyina ndavuga ati nge naje kurya show sinaje nk'umuhanzi naje nk'inasi muri ya wazisi ariko mbere ku muco wanje kari ukubyina no gutanga ububasha bwanjye imbaraga zanjye barazibonye ninjiza abantu mbabwira ati sinye ne ubutiku twinjire mu gitaramo dusoza tugaruka se ku bya badabojene bakiri niho nyine dusoza ku bya junior junior we yaraje rwose avuga ubusa rwose nako mu mbabarire yaraje arabeshya ibinyoma ngo asima kandi ngenda moze krisize nta bijyanye na sima rwose ahura na mana yanjye ariko se koko abyanduye vuba se nanduye vuba ni igitunu se n'abagome menye koko ari ukwikungurira nge junior nkwereje ubutumwa n'ufungura iki kiganiro utazongera no kwikungurira izo ndwara mbi izo ndwara ziremereye asikungurira ku mwana nkuri ariko uzasima ngo murabizi asima abantu nsibayirwara ni abantu barwara sima muri iki gihugu ndabazi mu bastari barwara sima mu gihugu ni umuntu witwa Faizo Faizo ni we wenyine urwara sima wasema niyo ubesha sinezite asimuzi ko bagupompa ku ipompo urakoze cyane ubesha sinezite twigendere tugiye kubona tubona break inze yuko philpeter nageze ku rubyinira kererewe ubwo murumva nyina ho yarari mu mapampi bizo kurangira agiranye ibibazo n'uwitwa Double J afite ikosa rikomeye ubwo ndi kugira ngo ntegurire ikibazo neza intazi isobanure Double J nawe yaje gusezera ibugira gatatu atava ku rubyiniro ariko n'ukubera urukundo rw'abafana n'ukubera urukundo yari afite abanyarwanda bwa rugamba abantu warabibonye bose bavuga Double J yariga ubwo biza kurangira rero nawe amaranga mutima amufasha asa nk'ukererwaho gato ariko icyambabaje kuki philpeter nimba koko yaramukuye ku rubyiniro kubera iki philpeter nimba koko yagomba gukina indi ndirimbo yakinnye suwejo ya yago kandi yago yarataraye performinga kandi yari iri kuri line up ari nayo iryo zina rya album ya yago akaba ariyo akuriramo Double J wagira ngo yagwaje ku rubyiniro byahamuraga iki byasiguraga iki heraho wantasi mbwira impamvu kujya gukuraho byansire Double J yatinze habaye ikibazo cya management team itarahaye philpeter iki indirimbo abahanzi bari buririmbe yego uretse ko nyine bari abahungu nawe urabazi bakiriko akiri na barundi nawe bakubwiza ukuri hazarani philpeter wagarutse ashaka guhypinga uyitwa kiriko akiri amubwira ati bro icara wige uzi ko yaramutaye igikororwa bro muri mike kiriko kiriko yahise mwiryaho yanga kumuhypinga ahita heza na ibiceri yanyweye uriya ni umuhari bro na muhanzi utagira ishaza wari umuhanzi witanze uvuye mu gihugu cyo kiwanyu utari bubure n'ikiraka ukora cyamakenya cyangwa icyamenshi yego warangiza ukaza umuntu akaza kugusuzugurira ku bantu biriya byagara akusubundi ubundi reka ibi bintu mbibaze pita nimba aza gukurikirana iki kiganiro
umwandiko ze ngo nta ukurike buretse gatuye nimba ari professional DJ nimba ari professional DJ kandi akaba ari numusani biriya bintu wowe babigukoze wajuje kuririmba wabije wowe wakurike mbibutse ko intasi harutu niri kureba muri phone mbibutse ko double J nibyo bintu wowe harakaboro haraka video nari ngiye kukwereka ka akiri kiriku akatiri uwitwa Peter ese koko Peter nimba ari umu professional DJ cha akaba na wari umuhanzi bira bintu byakubo ugiye kuririmba bro ukabura indirimbo yamamvu ngiyewe Sky2 nimara kurekura rocket destroy ukanumira mu gitaramo nzajya nzana n'umu DJ wanjye utazaza umbyira ngo aba DJ ngo ngewe nzajya negura umunyabyangwa tuzajya tuba turi kumwe designer wanjye ndi kumwe na DJ n'umuntu ushinzwe kumanaginga stage yanjye nabira bya bushari yego uwitwa Joshua yaragiye abanza kumanaginga stage ya Bush ara cleaning ibintu byose aramutegurira Uzareba ko harano busharaje ajya Joshua batari kumwe. Umuvuno barawize. Yago uiteka yakureme mu gitabo kimu ibyawe byanagenze neza. Mbwira nabana ati mugire no yiri nziza. Sinzi nimba ari akantu kagacyereje Joshua kuko mbanze mbibutse ko aba bahungu bakoreye igikundiro bamaze kugira ndabibutse indirimbo uwitwa Double J na kiri kubakoranye na Bruce Melody. Chupa ni baby, nzoka ni baby. Baranazi yiba. Tinyeresi. Rega kunywa n'ukunywa gutya gake mu rugero ntago yarataramenya gahunda yatunweresi ngo inzoga ni baby banana ibaninga mu Burundi cyo ni igikundira aba bahungu bashakaga barangije Double J akorana na Kenisol nerekama kandi gakuni yego bakorana na Kenisol kuraho icyo cyapa bamaze Double J gukorana na Kenisol back to back akorana na Bwiza icyo ni igikundira abanyarwanda yarari kubashakaho yarakibonye kiri kuyakoranye n'uwitwa Krisizi EUOAE na No kiri kuvuka na rumurara nyuma yaho yuko philpeter mweretse iryo shaza yahisemo kubita flow ya nyakwigendera Jay Polly kabakaman nabanye na benchi fata boru hyping nabanye na benchi sinema iwebo ama classic man ibi byose kubigeraho bisaba inshuti nyazo amwirya amubwira ngo sindima iwebo ndi classic man uwitwa kiri ku akiri ejo bundi waje mu Rwanda maze kwambara kiri ku akiri avuye mu Brussels we na Double J bazengurutse burayi bose warabibonye ko yari kuri graduate yego yaragraduate nzarangiza amashuri yego university amwirya amubwira ngo sindima iwebo ama classic man kisha make nawe yarampaye nibyo byana firi yiratana na kiri kubyara mu yamutuye akaririmbo yahise amubwira ngo nabanye na benshi kugira ngo cyagiye sindi ako bari abarundi nabarara ibase umuntu akubwiye ngo abicanyi sindi mayiwabo ama classic men yarangiza gahita kure kurira kana kubwira ngo cisha make nawe yarampaye nawe yarampaye suwawe nanjye yarampaye yego ubwo icyafuze narabibonye ibyana philpeter ari kumwe nabyo narabibonye ibyana yari yishamitse kandi ari byo byatumaga adakina indirimbo bituma uwitwa Double J nimba yatinze ku rubyiniro wumvise philpeter uko nari umuhanga uyu ni umunyamakuru w'umusini uzi kwisobanura uzi kwivana mu menyo ari ubamba kuko yahise avuga ngo impamvu ngo kiri ku yamuzibuye avuga ngo uri kunyinira indirimbo kagenda amakuru nta sitanze ndi kuyikotinga ko hari ibyana yabaga ari kujya gutamira ariko yaje asobanura ko ngo yari yagiye ngo guhuruza ngo kubera ibitutsi ngo byakasa mutwe ngo byanyo ngo bari bari kumwohereza ibya bitutsi bande bamututsi ngo manager wa Double J ngo nakiriko batuka nde ngo batuka Phil harurusha gutukana philpeter akubwa Peter wa mutuka yana kukoma uwo Rega Peter numuraro wo mubiryogoce ariko ibaze umukobo yavuye butare inzu ya mbere yakodesheje avuye butare wibuka ko philpeter avuye butare ahitaza urabiza abanyabutare bazana ngatatu yisumbuye yarari kwisobanura yarangiza gahitaza gutura muri karitsi wo mubiryogo uramurara
Amara twese turi kimwe. Ah twese turi. Ariko kiri kuwe naramubonye ndavuga ati kiri ku philpeter yamaze kuvugira muri microphone amuzibura kuri stage mu kajwi keza ka kiri ku umwana mutoya cyane biza kurangira philpeter azamutse ku rubyinira ashaka kumutera big up numva ibintu byo gukaya kiri ku yarakaye. Kabarakaye biriya bintu philpeter barababaye. Byaje kurangira rero uwitwa philpeter aje arisobanura nagira ngo dusoze twese duhurira hanze yateretse ifege ari kumbwira ati nje mwana nago sky2 nago nje nkunda abantu banyiryo bro mana umutipe araza akanyiryo oh my guy ngo no sky big up to yourself abarundi turagukunda ndagira ngo ngaruke mu mabara abiri. Amabara abiri dusoza ibara rya mbere ni ryo yago yakoze nyuma yo ko asohotse mu show irangiye ageze hanze amwihakana mwitangaza makuru bamubaza ngo ese n'umwanya wari wabuze ibintu philpeter yakoze ngo ibyo philpeter yakoze ntabyo nzi ako nakano nashaka gusura inyawo wumve yago nawe so hafa ha kandi byagaragaraga ku mwanya wa nagiye icya kabiri nsoreza aho nguhe ijambo wa mfura we Namaze kwiyugana yago nabaye n'ikiganiro oya kwa yago bose na the choices ne wabatamye n'ukuri kw'Imana twinjire mu kiganiro ijambo nashaka kuguhereza n'ukugira ngo buke bwaho twahise tubona live ya Dumba wamaze kuba kasa mutwe mu bantu bari guhosting ibyamamare kuri Instagram we na Randiri avuga ngo twitandukanyije n'amabi n'ubugome n'ubugwari bwa philpeter ndetse nk'abanyarwanda twitandukanyije nawe ibintu philpeter yakoze n'ubugome n'urwango yatewe nuko Double J yamwimye korabo soreza kuri ako kantu wamfuraho ibyo byo ntago nigeze mbikururaho ariko nimbimenya nzagira ute nzakurabura ariko urasaka nzare kuri operation y'uwitwa Dumba na Decate. Decate by the way yamaze kurandinga Kigali yaje muri festive season anytime dushobora kumusangana mu kabari tukabi breakingira kuri Oasis yego twanzika abarundi mwambwiye ko munkunda nanjye ndabakunda kiri kuyashyize agafega arambwira Skyto reka cyo ngenda abarundi turagukunda bro atari kuyu muniga wawe ngo ni Babiloni ndamubwira ati bro windenganyiriza amakosa ya Peter ati nawe ushobora gusanga hari ikindi kibazo yagize ngo ni ikihe kibazo ngo si umu professional DJ si umuhanzi akakigeranya na Double J ati never ati never ati never ati sky eka nshyiraho agafege nico mokere my bro dusoreze ku kintu cyambabaje nje kintu cyambabaje ni yago yago bombo clatina de uri kumva wakoze ibintu bya danje kujya muri press conference mugende murebe ibinyamakuru byose byagiye bibikora waruhari bro waruhari muri press conference ya yago ibinyamakuru ariko nyenda ashaka gukotinga Jaras Jaras uyu ni umunyamakuru wakoranye na philpeter yamwinjije muri game ku isangosta na Jaras yarari mu gitaramo wumva ibintu Jaras yakoze kandi namwe mwari muhara ya magambo yazi ariko yago atinyuke yegurira igitaramo haba ku DJ indirimbo zijyamo scratch iri bukorwe abantu bari buzamuke kuri stage baranonswa na philpeter uje muri press conference uvuge ngo nzana yago TV show nare ku ifoto yayo abanyamakuru babiri bakoranaga bacishamo umurongo utukura abantu benshi bayobowe na Jaras bemeza ko ari philpeter na Yemirene yavugaga urangije ujya kumwegurira igitaramo ngo akiyobore philpeter uri kapa ahubwo ntiwagitobanze mani bandindira intasi nishyira agakereshwa twigendere ntiwari uri muri press conference ibyo byose narabibonye ariko press conference uburyo nayibonye yari iteguye neza ngewe buretse ko atabonetsemo abahanzi ariko ibyo byose byabaye yago yaragerageje match respect kuri yago uwiteka aragukunda ntuzagira ubwoba ere kuri miriro this is Oasis TV 1 icyo wumva twavuze kitari cyiza uzaze kutureba hano kuri Oasis dukora Serenity Park uze nawe ugire comment ya ushyiraho yego icyo tutavuze kitari cyiza baduhamagare nimero yacu 0730390963 haba hari inyunganizi haba hari umuntu ufite ijinyoro ushaka kugira ngo nyine nawe aduha makuru ye cyangwa tuvuguruze cyangwa se nabari kutwifuriza iminsi mikuru badutamika muce kuri iyo nimero ushaka umutasi ushaka devu mani barinde gahunda murayizi hashtag 15 z'ukwa karindwi gahunda ni kugipfunsi gahunda ni kugipfunsi yego nkubwira yuko ku itariki ya mbere mfite abanyarwanda ngewe gift indirimbo
hagati y'agatambaro na icara wige next dare kuri ndirimbo yanje biticara wige icara wigure kisha niyo gift ngiye guha abantu murakoze cyane imana ibarinde bihe byiza batangirane n'umwaka n'amashyari bafite ciao ciao blessing.